Muraho neza, nitwa Nsanzimfura Venant, nkaba ngarutse muri aka kanya ngo twongere tuganire ku byerekeranye na website twabazaniye, Good Platform. Iyi platform yo kugira ngo tugaragarizeho ibikorwa byacu, tumenyeshe abandi ibyo dukora, bityo barusheho kutugana, aho biri ngombwa batugurire cyangwa se babashe nabo kubwira abandi ibikorwa byiza twaba dukora. Urubuga rero rwaje muri uwo mwanya kugira ngo ibikorwa byawe nawe bibashe kwaguka, bimenyekane, bigere kure. Ubu dufite abantu bagera ku 30 374 bandikishije business zabo kuri uru rubuga, ariko hari abaziyandikishijeho igihe byari ubuntu, niyo mpamvu zigera kuri uyu mubare, ariko tukaba tubasaba kugira nabo baze buzuze amakuru, bityo kwamamaza ibikorwa byabo habone kwiyongeraho izindi features zo kugaragaza koko ibikorwa byabo, bityo bibashe kugera kure kandi ababagana babashe kubona amakuru ahagije. Muri aka kanya nkaba ngira ngo tuganire rero ku byerekeranye n'iyindi kategori ya business, kubera ko tumaze iminsi tuganira kuri zimwe na zimwe. Kaba rero niba ushaka kubona aho kategori za business ziri, unyura hano handitse Browse Business Members, ukamanuka ukaza hano Find Businesses by Category at Soko Rigari, ugakandaho, hanyuma hakaza page. Iyo page ikaba igaragaraho amoko y'ama business, navuga ngo menshi cyane ndetse hafi ya yose, ndetse na subcategories arizo business yawe ishobora cyangwa se igomba kubonekamo. Muri aka kanya tugiye kureba kuri iyi business y'ubuhinzi n'ubworozi. Ubuhinzi n'ubworozi iki gihe cyane cyane mu Rwanda rwacu ndetse no ku isi muri rusange, ni business igaragara yuko idashobora guhomba. Ni business nziza cyane, business itunze abantu, burya ibyo wakora byose ukunguka, ugatera imbere, ukabona amafaranga menshi, ariko birangira uri ubaza abantu ibyo kurya. Kandi ibyo kurya nta handi hantu biba byaturutse, inzira byacamo byose mwabinyuza mu nganda, mwagira ibiki, ariko biba byaravuye mu murima. Umuhinzi rero niyubahwe kubera ibyo bikorwa aba ari gukora. Ariko igihe tugezemo, hari igihe biba ngombwa ko bisaba ko umuntu nahinga mu buryo bwa kijyambere kugira ngo arusheho kugira umusaruro mwinshi, bityo abone amafaranga kandi agaburire benshi. Biranashoboka na none ko ushobora kubikora, ukabikora mu buryo bwa kijyambere cyangwa se uburyo bwa gakondo, ariko wagira ngo wejeje imyaka ntazagira umuntu n'umwe ubimenya, kubera yuko ibikorwa byawe ntabwo wigeze wifuza cyangwa se ntiwigeze umenya ko ugomba kubimenyekanisha ibikorwa byawe by'ubuhinzi. Niyo mpamvu rero twabazaniye iyi platform kugira ngo muri iyi kategori y'ubuhinzi n'ubworozi, niba ufite ibikorwa by'ubuhinzi bw'imbuto, ubuhinzi bw'imboga, ubuhinzi, ubworozi bw'intama, ubworozi bw'ihene, ubuhinzi bw'urusenda, ubuhinzi bwa marakuja, ibinyomoro n'ibindi, jya hano kuri uru rubuga rwacu ufungureho membership, ujye hano muri iyi kategori, uvuge uti jyewe ndi umuhinzi mworozi. Hari aho nyine umuntu anagaragaza aho akorera, ubwo ni ukuvuga mu karere runaka, bityo uvuge n'ibyo ukora. Numara kuvuga ibyo ukora utubwireho social media twabasha kukubonaho, hanyuma uduhe n'amafoto y'ibihingwa byawe, ndetse niba biri ngombwa uduhe na video zabyo. Niba ariko ibyo bintu ntabyo ufite cyangwa ubushobozi bwawe ari bukeya, wowe tubwire kuri nomero 0788 21 79 50, ubundi tuze tugufatire ayo mafoto, tugufatire na video, ubundi tubashe kubishyira kuri uru rubuga ubashe kumenyekana. Ariko igihe bizaba biri ngombwa na none nubishaka, kubw'abafatanyabikorwa bacu dufite harimo amateleviziyo n'amaradiyo, ikintu tuzakora twebwe ibyo bikorwa byawe tuzabinyuza kuri televiziyo n'amaradiyo, bityo ubashe kumenyekana birushijeho. Kandi niba ufite success stories cyangwa se ibintu by'ubudashyikirwa wagezeho, ibikorwa by'indashyikirwa wagezeho, tubasha kukuzanira umunyamakuru wabigenewe, yaba ari uwa televiziyo cyangwa wa radiyo, mukaganira icyo kiganiro cyawe
mwagiranye kikabasha gucishwa kuri televiziyo cyangwa imwe muri izo radiyo nyine, hanyuma ukavuga ibigwi business yawe kugira ngo birusheho kumenyekana kandi ababikeneye babashe kubibona. Ngaho rero muhinzi mworozi, ngwino tugane. Waba uhinga indabyo, waba ukora ubuhinzi busanzwe, waba uhinga imbuto, ndetse waba ukora mu bikorwa byo guhumbika imyaka byo bita amapipiniyeri, cyangwa se uhumbika izi ndabyo batera mu mago nabyo byo bita nasaris, nabwo watugana tukagufasha kubimenyekanisha. Tukaba rero twarushaho no kukubwira yuko ushaka business plan ariko wamaze kwiyandikisha ugatanga ibihumbi 10 ku mwaka bya membership, icyo gihe business plan ya business yawe tuyiguha ku buntu kugira ngo ubashe kureba urimo uravahi uragana hehe. Mbese ubundi ni ishusho ya business, ubundi business plan ni ishusho ya business, aho utangiriye ni hehe, aho ugeze ni hehe, aho uri kugana ni hehe. Ese abo mu abakeba ni bande competitors, kandi ishusho y'umutungo wawe ihagaze gute? Turumva rero nibindi birimo bigaragaza uburyo wanariza ubuzima bwa business uko inyuramo kugira ngo urebe ingorane nzitizi igende ihura nazo n'ibisubizo bibasha kuboneka. Nkaba rero nifuza yuko mwatugana kugira ngo muze dukorane namwe, kuko hano hari n'amakampani amwe namwe yabashije kujya mu gikorwa cyangwa se cyo gushyira business zabo ahangaha byerekeranye na agriculture. Aba rero twifuza yuko nawe utarajyaho wakaza, ariko nawe nuwisangaho urasanga rimwe na rimwe ibikorwa byawe bidafite amakuru ahagije kugira ngo abantu barusheho kukugana, ubwo rero byaba byiza uje ukongera ukajya kuri business yawe hanyuma ugashyiramo amakuru yuzuye kugira ngo abagushaka bakubone. Ubu tujya tubabazwa cyane n'uko rimwe na rimwe abantu baza bati tubonye business ya runaka kuri website yanyu isokorigari.com, ariko wenda twabuze ikintu iki n'iki, wenda nomero zabo ntituzibona. Impamvu nomero zitagiyeho ni uko urubuga ruba rwazihishe kubera yuko atatanze iyo membership, ariko iyo wayitanze iyo nomero iragaragara mu buryo wariwe wese yayibona. Turabasaba rero kugira ngo muze mutugane kandi tubafashe no kwamamaza tumenyekanishe bya bikorwa byawe kuri za miliyoni zawe tubasha kubigeza, kuko hari n'ibindi birenze ibyo navuze tubasha gukorera kugira ngo urusheho gutera imbere. Bwira n'abandi rero ubamenyeshe kuri share, wasabe gukora like kandi nawe uyikore, ndetse washe gukora comment kandi ndetse aho biri ngombwa ubashe no gusura na YouTube channel yacu, n'ubundi ni Isoko Rigari, nayo muyisure mubashe gukurikira ibyo tubagezaho kugira mubashe guhabwa serivisi nziza. Mwari kumwe rero na Nsanzwe Mfura Vena, nkaba nomero yanjye 0788271795. Ubundi dukorera i Kigali, ariko iyo tubivuga gutyo kenshi ntitubigaragaze nuko izi serivisi ziba za online, ariko uburyo bwo kubasavinga dukoresha sisiteme nyine nk'iyi ngiyi n'ubundi buryo bugezweho bwa communication kugira ngo muhabwe serivisi nziza. Mugira amahoro y'Imana rero kandi mukomeze mucuruze mwunguke. Abafite serivisi runaka zitari ibicuruzwa murahishiwe, mushonje muhishiwe, kuko twabazaniye urubuga noneho rw'aba freelancers, aho buri wese agomba gushyiraho ibyo akora kugira ngo turusheho kugendana neza. Murakoze, mugira amahoro y'Imana. Muri video zikurikiraho ndaza urwo rubuga nduvugaho by'umwihariko uko ruteye n'uko rugomba kubafasha, kandi tukagerera ku Banyarwanda bose tuha serivisi za online mu buryo butandukanye. Murakoze, murakagira Imana.